Hari ibyo utari uzi. Burya mu ishyamba naho haberamo udutendo dutandukanye. Heheyi, habamo inyamaswa, nyamara uko zibamo nazo ziba mu buzima bugoye. Satani ajya gutera ntabwo yateye abantu gusa, ahubwo no mu nyamaswa ariyo. Heheyi, reka turebe. Hari igihe uba uzi yuko inyamaswa nini mu ishyamba ari ikaze, ariko ntabwo ari ikatinyutse kurusha izindi niyo iba ikaze. Reka turebe. Mu nyamaswa nazo zigira imiryango itandukanye, kandi mu kubaho ziratabarana, umurwano zirakomeza, ntizijya zituza. Umuryango umwe ujya ureba ukajya gutabara se cyangwa gushaka amaronko. Reka turebe. Inyamaswa irusha iyindi imbaraga, ubwo ifite imbaraga nke n'ibyo kurya byifite imbaraga nini. Mu ishyamba naho nta buzima bwo kwishima buhari, iyurira zirayimanura. Reka turebe. Uyu ni umuryango ushaka ibiwutunga. Nababwiye yuko inyamaswa nini atari ikaze, ahubwo zijya ziteraterana hanyuma zigakora intambara. We, iyo zikoze intambara hari iziza gutabara nk'uko ziba mu muryango umwe. Ariko inyamaswa ikaze ni inyamaswa itinyuka. Mu ishyamba harimo inyamaswa rero zitandukanye, ziba zihiga ibyo kurya bya buri munsi. Ni ukuvuga ngo Imana ijya kurema buri kintu cyose yakiremeye ubushobozi, igiha n'ububasha. Itazi kwiruka izi kurwana, itazi kurwana ubwo bivuze nyine izi kwiruka. Mu mibereho ya buri munsi, inyamaswa itinyuka niyo igira imibereho myiza mu ishyamba. Reka turebe. Ziriruka. Aha ni mu ishyamba, iraza, ariko nababwiye ngo inyamaswa itinyuka karahagaze. Reka turebe. Ziba zifite connexion, iyo imwe ihuye n'ikibazo ihamagara zigenzi zazo zigatabara. Reka turebe. Heheyi, attack, umurwano urakomeje. Attack, iyo ntabwo iryana, nta nubwo iba ishaka kurwana n'izindi ngo ibone amaronko, kuko ntabwo ikunda kurya inyama, ahubwo iyi irarisha gusa. Buri gihe zihora zihigwa. Mu buryo zigaragara ziba ari nini, ariko mu by'ukuri gutinyuka kwazo ntabwo kungana nk'uko izindi. Hey, ziratabarana we, zirakundana please. Inyamaswa itinyuka niyo iba ikaze, yishyize hasi, bivuze ngo ibyo kurya biba bibonetse, ihamagara zigenzi zazo. Gusa gutabara nabyo biba bikomeje. Mu ishyamba naho nta buzima bwiza buhari. Ibi bintu Bibiliya bivugaho iki? Mumfashe ubutaha tuzabashe kubabwira icyo Bibiliya bivugaho. Ese kwitwereka yuko inzoka ngo yasanze Satani mu nyamaswa ho zipfa iki? Dukomeje ubushakashatsi n'ubutaha. Ushaka gukorana ubushakashatsi nanjye, reka tujyane. Bibutsa yuko ushobora kwandika kuri YouTube Mbangwi Bosco, hanyuma ugakora subscribe, ukabasha kubona izi filimi zitandukanye. Hehe, ya hari inyamaswa ibasha kurwanisha umubiri wayo yonyine, ntabwo iryana, nta nubwo iba ishaka inyama, oya, ahubwo itunzwe no kurisha.